So hello, hello guys, bimeze bite bantu banjye, bimeze bite? Rero uno munsi rero nagarutse. Abantu benshi bakunda kunkurikira, nari nababwiye ko nagarutse, kuraje ni zose mbese. Rero uno munsi nashatse kugira ngo mbakorere akantu, ewane mvuge ati kabisa mbakorere akantu keza. Icyo nakubwira ni ugukora subscribe kuri Magaka Film, ugakora share, ubishatse wanasigaho comment ukatubwira ngo byari bimeze bite. Guys, mudufate rwose, mudufashe kugira ngo tugere kure. Nitugera kure namwe muzaba mugeze kure. Mbese ibintu byose ni ibyacu twese, yicana n'iyanjye, yicana n'iyawe. So rero ni ugufashanya kugira ngo tuzamuke. So rero uno munsi nashatse kugira ngo twikorere agaprank keza byatari. Ngiye guhamagara umu best friend wanjye, no, ni umusista nyine, ni umu best friend wanjye. Hanyuma ngiye kumubwira ko ndi serious mu rukundo nawe, nshaka kumudatinga bya nyabyo. Ewane mubwire ko nshaka nuko dukora igikwe. Rero mugiye kwiyumvira. Rero Skyler niwe wajya avuga ngo ni vituko. Rero ugiye kumva vituko hano, niba agiye ku sandi kumva mfite n'ubwoba none. Reka nze muhamagare twumve ngo bimeze bite. Gusa sinzi, ashobora kuba yagiye no mu dushuguri twiwe. Kanombe urumva ko iciyemo. Allo? Iyo Vicky. Aho bagarangiye guhamagara. Ego. Bimeze bite se? Meze bo wese. Sha nanjye ni fresh. Numvaga nshaka kukuvugisha maze. Na ako maga. Yo. Wajya ureka inzoga. Ntabwo ari inzoga, ahubwo se kuko twari twavuganye ko uzajya ufata phone utinze. Kandi kugira ngo magara igiye guhamagara. Ego se. Eh. Ngambwira si byo ibizima sha. Nari nshaka kukubaza iriya location yari. Si ubundi barabyemera ko abo bantu bahakorera ibiganiro? Sha barabyemera tu, nta birenze. Ni hehe? Ni hagana he? Si hariya se ntuzi mu Busanza? Mu Busanza hagana he? Sha ndakurangira gute ntuzi? Niyo ari ngo kwande simpazi. Kuri radari se kwande? Eh, kuri rada, ni aho ngaho mama, ni aho ngaho, ni aho kuri radari. Ni hafi ya radari. Iyo garden yitwa gute? Urareba ahantu Lewis atuye. Ndahabona. Haruguru yaho gatoya bya hatari. Ni nko kuva hera he, ni nko kuva mu cyumba cy'iwanyu no kuri salo. Hariya se nimba ari kuri Nyungwe, nimba ari kuri Nyungwe mama, niho twakoreye icya mbere na ba Lewis, cyangwa ushaka icya kabiri aho twagikoreye na Mutoni, aho twagikoreye na Mutoni. Oya, aho mwagikorera Mutoni naho nabonye ari garden heza. Ni muri Mariza, mu Mariza. Hariya ku na ba Lewis se, hariya muri Nyungwe habayo garden? Niho haba na garden nziza byatari ahubwo. Ku buryo bemera ko abantu bakorerayo? Gusa nyine ugurira sécurité ngo akantu, warangiza mukanywa fanta ni 5. Murakonsoma nyine. Oh. Ndumva Nyungwe ndahazi ariko. None meze bite? None ubwo nari ndimo ndapanga ngo njya tujye mu kandi kanya bumva. Yego. Nari nkiri kubaza uko bimeze. None se kwisi mbwira ibyifuzo byawe, njyewe utari wumva ibyanjye? Ni nta kibazo, nawe wambwira. Ndabikubwira ibyanjye ndabimaze, nawe mbwira. Ko nshaka kuza kunsura se? Ntukantere stress mu gitondo. Muba se Vicky? Urata nari ndi gushaka ko tuganira man, ibintu biri sérieux. Uganira ikirara, ngaho mbwira. Uri sérieux se? Sérieux ni mbese kuganira ni ikibazo? Yego, nuko nshaka ko tuganira dutuje nyine. Maga akamana yanjye urwaza mu mutwe. Se waretse ibyo ngibyo? Ndeka ibiki? Watse nkabanza nkakubwira. Nyine mbwira ikibazo uri kuvuga ngo dutuje, kandi ndatuje rwose, nta kajagari mfite. Yego. Cyane. Man, urabizi. Ya, ndagukunda. Okay. Uzi ko nari nzi ngo ni ikintu kizima ugiye kumbwira. Ngo urankunda? Nose ubundi uri kunyangira iki? Ngewe nawe aricyo dupfa. Nta nyine, nshaka ko dukundana tu. Maga, mbabarira, mbabarira. Nari nifite mood utayikuramo muri aya masaha. Gute se? Dukundanye utariko. Ase ujya ubona ntagukunda, Vicky? Ntabyo mbona, bro. Ese maga, ariko nka bro wanjye buriya rushaka uziyakira. Kubera iki se? Uzabya ngewe mufata nka bro wanjye, inshuti yanjye, ariko nyuma y'ibyo naba nkubeshya. Imagine ko nashaka kuguporopoza ko twabana. Eh, wibeshe. Kubera? Reba urwo rugo rwa Vicky na Maganga. Rwari rumeze neza. Barashimishije. Umva mwana, ngaba reka burage, ndabizi ko uri majokisi zawe. Mbwira gahunda zawe, uyu munsi urashutinga, urakora? Banza ariko ureke ariko wabanza ukanyumva. Ariko ndakumvira iki? Ase ntabwo nese ubu ngubu ubu uraramfashe umwanya nkabanje kukubwira ko ngukunda, ari ibintu bya Oya. burage. Maga, vuga ibintu bizima, vuga ibintu bihari. Izo story zawe ubwo urahazi, sinzi n'ibyo wariye. Ubonye ngo mbyukireho mu gitondo umpagireho. Nese ubwo ni ukuguhagiraho? Impagiraho sha. Impagiraho. Ese ubu ntabwo wumva se? Ah. Ntabwo wabyizera ko ngukunda? Aho gukunda nde? Wowe se uranyaga se ugende umwanzi wawe? Oya nyine, ngukunda biri romantike. Eh, wakoze. Komana we. None? Mani, kuba ntagufite bijya bingora. Ah, ngaho uzaze. Eh. Ase bika Uzapfe nibwo nzabyemera. Basi wabaye seriye bwa rimwe. Naraseye mu biki ariko? Tugakundana. Ntabyo, mana yanjye, nimba igitekerezo nagifite, ufashije bagenda ukabisura mu mutwe, ukamenya ko Vicky ari inshuti yawe, agufata nka bro rwose. Si ibyo bintu ko ari bibi we? Cyane, nta kintu kibi kirimo aho, bro. Ubuse nzashobora kubaho ntagufite? Uzi imyaka ubayeho uko ingana? Uzi imyaka ufite? Eh. Wari ufite? Numva nyine kuva nakumenya nyine numvaga ngomba kugutunga. Ntabwo urapfaga. Umunsi uzapfa nkagushiraho agataka, uwo munsi nzabyumva. Nese ubwo urankatiye burundu? Ese nkubaza, nkwe inzoga? Wasinze? Ni ikihe kibazo ufite? Kihese ubwo se ubwo uri kumva nsa nk'umuntu wasinze? Ahubwo urenze gusinda. Eh. Kuko n'uwasinze rituma agenda agira isoni zo kuvuga. Kubera? Ibintu byo kuvuga nibwo wanyweye izahe? Eh. Bandi eva baseriye mbere ndi bushuti ngo uyu munsi. Vicky, urakasa mutwe nuko. None wabitegereje iki? Ibaze kuri mikoro za Magaga. Maga, izina ry'Imana, waba ushaka ko dutwara? Dushwana iki se? Twashwana. Mugana wa Bruce Melody ngo hari amazi wamvomeraga. Umva, ureke imikino. Ngasuhuza abantu basi. Subiza abandi se. Abantu badukurikiye. Ntabwo ndafite nabo gahunda. Ndi kuri live n'ubundi. Maga, Magaga. Yo. Twumvikane. Mwese mbikureho ko ndi kuri live. Ngewe muri iki kiganiro cya porojegiti, nimba ari ntacyo, nimba ari iki, Eh. nimba ari ikiganiro. Oya, ni live na ndi live rata kuri YouTube. Ase wundi wanyweye ibiki? Byibiki se? Ahubwo ukuntu nshwishwe burije we. Shazi ko ta Ibintu ubitekereje ute? Ziko utabaho. Habaho. Muri iki gitondo uzindutse umbwira gutyo we, ibaze nk'iyo nze kuba ndi sérieux. Niba ko uri sérieux se, byari kuba bintwaye iki? Ukuntu nari kubabara we. Ugapfa se sha? Uzi abantu bapfuye uko bangana? Ariko ntawe nigeze numva wazize ibyo. Mukwibutse. Nendeze? Nta mujama wabaga mu mujyi asabizize. Baba bahaze sha. Ase inyama y'urukundo wayikuyemo? Ndayigira, ndayigira. Ariko mana we, Vicky. Oui. Kangushimire mwana, sibyo? Ese waga uri sérieux? Uzi ko uri mu mikino? Ndi sérieux, ndi sérieux ku buryo utabyumva. Mba ndagukubye. N'ubundi ntarebe, n'ubundi twasoje. Buri wese wongere umumagare. Umva se. Mhm. Reka mbaye nkupe, sibyo? Noneho tuvugana ibyo ngibyo bya shoot se.